cyo nabona umuntu uhisha umwana nkuriya umuziranenge nta cyaya akoze atamuhora inzigo ya se cyangwa ya nyina nimba afitanye inzigo na se yagombye gushaka se nagombye gushaka umwana yagombye kujya gushaka mama we ibyo bagiranye bakabigirana cyangwa papa bakabijyana nta umwana w'igitambambuga yajya kubizira Amakuru y'urupfu rw'uyu muziranenge w'imyaka itanu aho aya mantu yabereye mu kagari ka Bweramvura mu mudugudu wa Nyakabingo wo mu karere ka Gasabo mu murenge wa Jabana yamenyekanye ku mugoroba wo kuri uyu wa gatanu bishyira kuri uyu wa gatandatu nyuma y'uko ababyeyi b'uyu mwana ngo bari bamaze igihe kingana n'umunsi bamushakisha ngo kuko bari bamaze kumuburira irengero bagatanga amatangazo bikaza kurangira abonetse yamaze kuva kuri iyi si yarurema BTN TV tukimara kumenya iby'aya makuru bya tumye tujya muri uyu mudugudu wa Nyakabingo kugira ngo tumenye amakuru y'amashira kinyoma twakirwa n'ababyeyi ba nyakwigendera mu kiniga n'agahinda gasaza umutima babidutangariza muri aya magambo urupfu rw'uwo mwana rero ukuntu nge narubonye ngo nari nyirasenge rufite mu ruhare kuko amakuru mfite hari n'umuntu wababonye uwo mwana ava ahatanzwe ngo na nyirasenge ajyanywe n'uwo wamwishe umwana yabuze saa kumi n'ebyiri za nimugoroba ku wa kane ubwo bigeze nka saa tatu n'igice mbona umukecuru arimo asirikira mu muhanda ariko njye ntazi ibye mbona araje arambaza ngo yese uwa ngo ari aho ngaho ndamubwira nti ntawe ahageze ati twamubuze ntise mwamubuze yagiyeyo ati Regisi araje amukura mu rugo Regisi aje kureba bukeye ubwo ni nyirasenge uba mu rugo ati none yamujyanye twamubuze ati turimo gushakisha ubwo nyine mpita mfatanya nabo gushakisha umwana ahantu yaba ari tujya kureba uwo muhungu ahantu akodesha turamubura ariko umuntu aza kuduha amakuru ati njye numvishe uwo Regisi avugana n'uwitwa Shima ati ko ngo hari diro ngo bagiye gukina ngo na bukeye ati none ati njyewe ariko ati ntanze kujyayo twakomeje dushakisha umwana mu midugudu iyo hirya haduturanye n'iya ruguru iriya umwana turamubura urupfu yamwishe yamukuyemo amazuru yamukuyemo amaso urupfu yapfuye urwagashinyagura ndasaba ko bankurikiranira umuntu wese waba yagize uruhare mu rupfu rw'uwo mwana ku ruhande rw'abaturage bavuga ko ibi bidakwiye kuko ngo abakekwaho nimba bamaze gutabwa muri yombi bakagombye kuzanwa muri rubanda ikindi bagasaba ko ngo bakagombye gukatirwa igihano gikakaye mu rwego rwo kugira ngo ababyeyi b'uyu mwana bamarwe agahinda uriya mwana nta cyaha cye nimba hari n'icyo yari afite apfa n'umuryango ntago kagombye guhemukira uriya mwana rwose birakomeza abantu bari bushire nawe witekereze koko umuntu mutatonganye umuntu udagufitiye ideni utarifitiye uramwicose uramuzi iki none wagerekeye uriya rupfu rumeze kuriya urupfu umuntu atagifite isura kujombora umuntu umwe amaso ahubwo se igihano cye kukirengeje kamere nta nubwo yari akwiye kuza hano muri iyi nteko muri uru rugo yanyoyemo inzoga yariyemo ibiryo bakamuhanira hano tukamutegekera hano amakuru y'urupfu rw'uyu muziranenge w'imyaka itanu y'amavuko rwongeye gushimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jabana Bwana Shema Jonas ku murongo wa telefone ahanashimangira ko abakekwaho kugira uruhare mu rupfu rwa nyakwigendera bamaze gutabwa muri yombi kandi urubanza ruzabera mu baturage rwagati ntabwo ari uyu munsi bamwishe ejo nibwo ayo makuru yamenyekanye ahita hakekwa abamwishe umwe arafatwa mu bakekaga mubo bari birirwanywe bafatamo umwe aranabyemera ari nawe watanze n'amakuru y'undi bafatanyije ubwo rero yahise ashakishwa rero n'inzego z'umutekano nawe baramufata bajya kwerekana rero umurambo aho uri kuko uwatabaje ni nka nyirakuru wa nyakwigendera ko yabuze umwana mu gutabaza nyine ko yabuze umwana ababonye abo bari birirwanye nibo batanze amakuru
yuko yari kumwe n'umwe muri abo bagizi ba nabi babiri. Uwo nguwo arafatwa. Uwahise aboneka mbere bahise bamufata atabwa muri yombi nk'ukekwa. Noneho rero avuga amakuru nyine y'urupfu rwe n'uwo bafatanyije. Kugeza ubu urumva biba bikiri mu iperereza, na makuru numva wenda avugwa navugwa, ariko wenda amakuru nyayo azaturuka mu iperereza. Bavuga yuko umwe muri abo bagizi ba nabi banamufatanye n'urumogi. Rero bavuga yuko bacuruzaga urumogi bagakeka ko uwo nyakwigendera azabavamo. Ubwo rero niko bacuze umugambi wo kugira ngo bamwice. N'uburyo bivugwamo ko bamuvanyemo amaso, si ukumukuramo amaso bigamije kumukuramo amaso, ndavuga dukurikije uko twabibonye, ahubwo bamwicishije amabuye. Icya mbere cyo umuryango turawihanganisha, kandi twabashije no kubageraho tubihanganisha no kwizeza ubutabera. Ariko nanone abaturage muri rusange bagomba kwirinda ibyaha birimo n'ubugome. Ku ruhande rw'abaturage bavuga ko nyirasenge w'uyu mwana yakagombye gukurikiranwa ngo kubera yuko yaba ari inyuma y'uyu mugambi mubisha wo kwivugana uyu muziranenge, ngo dore ko kuva uyu mugore yatandukana na musaza w'uyu nyirasenge ukekwa ko yabagize uruhare mu rupfu rw'uyu mwana. Umwana yatangiye kurererwa mu muryango w'umugabo, bivuze ko yarererwaga kwa nyirakuru, ngarika wo muri uyu muryango batamwiyumvamo. Ni nayo mpamvu abaturage bavuga ko nyirasenge yaba ari inyuma y'uyu mugambi mubisha, ibyo basaba ko nawe yakagombye gukurikiranwa. BTM TV mu murenge wa Jabano mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi. Ibi nibidakorwa gendumva ikindi kizakurikiraho nuko ribizatuzamura tukagera mu nkiko bigakurikiranwa kugira ngo bamenye ikihishe inyuma gituma nahabwa iyi modoka, kuko ibimenyetso byose ndabifite kuva kuri uwo modoka aguye kugera no kuyinga iyi mfite narangirijeho kwishyura. Uyu ni Hatungimana Vincent utuye mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge uri gutabaza nyuma yuko akorewe icyo yita uburiganya n'umugabo witwa Munyanziza Emmanuel, nkuko asobanura ibyo uburiganya yamukoreye. Uko byatangiye, napatanye imodoka nyipatana n'umugabo bita Munyanziza Emmanuel, ariko iyo imodoka nyipatana mu zindi modoka yari yaguze zigera mu modoka enye ni batare eshanu, zandikwa muri kampani ya Don't Worry Driving School. Umuyobozi wayo niwo bita Emedodie Nyonsenga. Iyo modoka narapatanye, imodoka ya mbere yari yambaye plaque Eliade 176K, imodoka uwo twayipatanyaza kuyintira ayijyana Nyanza ayigushana bita mu rurangazi, imodoka irangirika cyane, ariko twe twayipatanye miliyoni 7.5 mu myaka 2.5. Amaze kuyigusha imodoka yitewe n'igihe wagiye kuyizana, yikoresha ku mafaranga yanjye, imaze gukira arongera ayigurisha, anyizeza ko agiye kuzana indi modoka igomba kuyisimbura. Noneho imodoka yizanye anca miliyoni 12, ndayanga, arambwira ati reka nkuzanira indi, azanye indi anca miliyoni 9. Nabwo se kubera icyo unciye miliyoni 9, iyo yimpera miliyoni 7.5 nkakomerezaho naringereje kugira ngo dusoze amasezerano neza. Arambwira ati nuko bigomba kugenda, nta kindi gisubizo ugomba gushyiraho. Urumva yanciye indi miliyoni 1.5 y'imisago y'inyongera ntazivuye nigana, kandi ari wantejeje ibyago. Kuko narayemeye ndayishyura ndayarangiza, maze kurangiza ayo mafaranga yose, ariko yanga kunkora mitasiyo ngo imodoka inyandikweho ive no muri iyo kampani ya Don't Worry, kuko je numva maze kubangamirwa cyane. Akomeza agaragaza ibyo uburiganya akomeje kugenda akorerwa na Munyanziza Emmanuel, gusa agasaba ko akagombye kubagira igikorwa n'inzego zirebwa n'iki kibazo mu maguru mashya kugira ngo bishobore kuba byakemuka, ngo dore ko n'abagenzi be ari ukubasigaye babakorera uburiganya. Jyewe nasabwaga kurenganurwa nkahabwa imodoka yanjye, kuko narangije kuyishyura, ndibaza niba imodoka imaze kugera kuri miliyoni 9,971, kandi twe twarapatanye miliyoni 9, urumva naranayarengeje. Ahubwo we hari akandi gatego bajya batega abantu bapatanye imodoka, akavuga ngo iyo urangije kwishyura imodoka ngo uhita wishyura ngo 300,000 ngo bya autorisation. Naramubwiye ngo azane fakture cyangwa amaresi yishyureho iyo autorisation ku modoka yanjye 300,000 bya buri mwaka, nako plutôt
iyo autorisation na kwizo fakture nago yigeza zizana ubwo nicyo ni nacyo kibazo nanone hanini akenshi abantu bapatanye bajya badutega kugira ngo turengane icyo kibazo rero urumva ko nacyo gikomeye ikindi gikurikiranaho ariko nubwo agiye kundega hanini sicyo twapfuye kuko abanje kumpimbira indi mitego aravuga ngo muri banke ngafitemo ikibazo ngo cy'amatudetere ngo 2600 ngatigeze yishyurwa ngo kandi hari muri covid akambira ngo ninyishyure genera mu bw'ibyo 2600 ntago ngomba kubyishyura kuko ujya muri banke kuguza iyo nguzanyo ntago nigeze mba umufata umufatanyabikorwa wawe nta nubwo wigeze unjyana aho byibuze ngo ugaragaze yuko umuntu uzahura n'icyo kibazo cy'uko waguye manka ari giye uzakwishyura n'imodoka wampaye ntabwo wigeze ugaragaza ko yikuye mu mafaranga watse banke gye napatanye imodoka iri muri company nkuko twabivuganye nako inyandiko ibigaragaza na directeur wa company yateho kashe uko imodoka nyipatanye ko nayirangije igituma tayimpa ni ikihe mu magambo make Jean Paul akenshi na kenshi iyo tugerageje kugaragaza ibyo bibazo yenda hashobora kuba yenda hari n'abagenzi banye nabo bagiye bahura n'ikibazo nk'icyo ngicyo bo hari ukuntu bagutega gatego nka karanatezwe koko kuko bakwaka amafaranga ku ruhande kwa kundaza kubwira ngo nagize ibibazo yanyuhereze kuri telefone yanyuze ku ruhande gutya na gutyo uze dusinyane za nyandiko mvugo akazihisha cyangwa na SMS akagerageza kuyahisha kugyanga zagaragaze ko ya amafaranga wamwishye yose atanyuze kuri border kuri banke amukoma dero nta yariho kujya gutegwa umutego ariko nange umutego namutegesheje nuko yamafaranga namuhaye twagiranye inyandiko mvugo ko nyamuhaye akanayasigira akanasinyira nuza impapuro za original akazisigara na mugakarine kiwe yari yanditse nange nkafotora kopi nkazijyana urariba muri aba bayobozi b'amakoperative bafite nk'akaziga bakase kabo gashaka gucinyagiza abandi bari hasi kugira ngo ya mbese kwa ryaterambere bo baryiharire twebwe tuzaje dukora tuvunika dusa nk'ari bo tuvunikira icyo kintu bagikoze nk'uruziga kuko uwo wageraho wese agenda kubwira ko ibyo bitamureba ni mugiye ku murongo wa telefone kuri iki kibazo twese tuvugana na Munyanziza Emmanuel mu magambo yagira ati yagiye Felix uko yishakiye urabona imyaka ishitari ine n'ubundi kumurega ikibazo cy'uko amafaranga atarangije kunyishyura amafaranga asigayemo twoze tuyikubibara mu gitondo ndumva ashyika miliyoni imwe n'ibihumbi hafi 500 na kuko hari igihe cyageze amafaranga zirishije kubera ko ari make cyane nabarwe nka verisimo kubera amafaranga yagiye ya verisimo amafaranga makeya ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru twagerageje kuvugana n'umuyobozi uhagarariye aba bashinzwe kwigisha ibinyabiziga mu Rwanda ntibyadushobokera gusa iyo biza kudushobokera twari kububaza iby'iki kibazo dore ko nawe aba bashinzwe kwigisha ibi binyabiziga bagaragaza yuko nawe yihishe inyuma y'ibi bibakorerwa iyi nkuru tukaba tuzayigaruka mu makuru yacu ataha Remy Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali.